Habi turi kumwe nayo turi kumwe nayo ko bae data rahari data watwese uri mwiza koko uri ndiwo Kristo uri mwiza papa yego uri ndiho turagushimira amina Yesu ayi komanda we haleluya ndagushimye yego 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 ari yego nahise bonu gukorera umukiza Yesu kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu ku mukristo wese w'ukuri nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru ndimo Gaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu mukiza niwe mu nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru ndimo Sigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu mukiza niwe mucyo Mana ishimwe Mana ni yacu Ibyo data we turakumva Yesu uri mwiza Mana ishimwe Mana ni yacu Mana ni yacu Yego Amen niko bimeze bintu byahindutse Mana ni yacu niko ibintu haleluya asante mukunzi Mana ni yacu ngo tubonye umukunzi mwiza yarankunze nta muzi mukunzi yamfatishije umugozi ari wowe urukundo rwe Nizo ngoyi zezaneye kuimbata yebose Njenduwe na wenu wanje kujezi teka ryose Njenduwe njenduwe na wenu wanje kujezi teka ryose Turabasuhuje bakunzi bahembura TV nitwa Musabye Maria Vestine umubyeyi ushima Yesu ubushize twari turi kumwe tuvuga ijambo ry'Imana tuganira uko Yesu yatugiriye neza tunezerewe Imana mu mitima yacu yongiye kongera kuduha akanya ko kugira ngo tubashe kubaganiriza uyu munsi tukaba twifuje n'undi kubaganiriza iby'Imana dushize ku mutima muraza gukurikira ijambo ry'Imana Imana yo mu ijuru w'umugisha kandi mufashwe mu izina rya Yesu Data twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje wakoze ku uyu munsi wongere kuduha wakoze ku munsi watwongere wo kuboneka ahantu kuri Hembura TV twahageze rero n'ababyeyi bashima Imana magakuru arahari mama ya Besa arahari na mama Jante turagushimye ko twahabonetse tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ni ugiye kurigabura ntabari we natwe tutega amatwi ntabari twe abo rizafasha ntaze kuba ari bo mwuka wera agira ubusobanuro atanga yego Kristo turagushimye rero mukunzi mwiza nuganze mu mitima ya benshi baryumva mu izina rya Yesu urakoze amen tugiye uyu munsi kuganira ku ijambo Uwiteka yashyize ku mutima kugira ngo tubashe kuganira n'abakurikiye abari mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu abakurikiye Hembura TV tugiye kuganira ijambo ry'Imana ariko ndatangira mvuga umutwe w'amagambo aravuga ngo haracyari ibyiringiro byo kubaho haracyari ibyiringiro byo kubaho n'ukuri Amina. Amina. Kadusoma ijambo ry'Imana rero tubona muri Ezekiyeli ibice 37 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 11. Dusome Ezekiyeli ibice 37 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 11. Ijambo ry'Imana yavuga ngo iyerekwa ry'amagufwa yumye.
ukuboko kuwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa anzengurukana aho yayakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri ico kibaya kandi yari yumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami witeka ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwira uti yemwe mwa magufwa mwe yumye yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka uku niko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu mbashyiremo umwuka mubone kubaho mumenye yuko ndi Uwiteka nuko manura uko nategetswe ngihanura habaho guhinda mbona isi tigita amagufwa araterana igufwa risanga irindi ryaryo nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho maze inyama ziyameraho byoroswa uruhu ariko nta mwuka wari ubirimo murongo wa cyenda maze arambwira ati hanurira umuyaga uhanure mwana w'umuntu maze ubwire umuyaga uti uku ni ku mwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho nuko manura uko yantegetse maze umwuka uyinjiramo nuko ibaho ihagarara ku maguru yayo yiremamo inteko nyinshi cyane murongo wa 11 hakavuga ngo maze arambwira ati mwana w'umuntu ayo magufwa n'ay'inzu ya Isiraheli yose dore baravuga bati amagufwa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze twaciwe burundu Imana yo mu ijuru itugirire neza mwakireze ijambo ry'Imana tishimiye Imana ijambo ry'Imana ni ijambo rimeze nk'ari rirerire turi buvuge mu magambo make ariko natangiye mvuga ngo haracyariho ibyiringiro byo kubaho nubwo bimeze gutyo haracyari ibyiringiro byo kubaho ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo umwuka w'Uwiteka aza kuri Ezekiyeli cyangwa se Uwiteka aramumanura aramujyana angije ngo amujyana ahantu aramusohora ngo amwereka ikibaya ikibaya ngo cyuzuyemo amagufwa yumye amagufwa yumye arangije ngo aragenda arahitegereza hari ukuntu witegereza nyine ukabona byagucanze aritegereza amaze kwitegereza ngo ibintu biramucanga abona amagufwa yarumye mamye neza ko natwe bitatworohera kugira ngo ugere ahantu hari amagufwa yumye anatatanye niko bibirimbwira ayo magufwa yaranatatanye nta ryari ryegeranye n'irindi mbese muri make niba ari urutoki rw'abagaru ukwarwo niba ari ibirenge birukwa n'umutwurukwa hanyuma nawe arareba mu mutima hazamo gushidikanya aravuga ati burya ni wowe ubizi kandi koko iramubaza iti nkubaza ikibazo Ezekiyeli ubundi witegereje ukurikije kugwengera kw'aya magufwa ugakurikiza ko yumye witegereje aya magufwa buriya ashobora kongera akabaho arangeje arareba aravuga ati igisubizo sinkiza aravuga ngo Uwiteka rero burya ni wowe ubizi amina aravuga ngo Uwiteka ni wowe wenyine ubizi kuko we byari byanamucanze hanyuma birangije Uwiteka aravuga ati reka nkwereke ubushobozi bwanjye nkwereke ko nitwa ushobora byose nkwereke ko iwanjye nta na kimwe gishobora no kunanira hanyuma Uwiteka arangije ategeka ati none uhanura aramubwira ati none uhanura hanura wowe Ezekiyeli hanura aya magufa hamagara umuyaga wongere uze kuri aya magufa Uwiteka agira icyo ategeka kiraremeka
Imana ishimwe kuko ariyo igira ikirema ikagikomeza. Amina. Amina. Imana ishimwe. Niyo yonyine ngo igira ikirema yarangiza ikagikomeza. Niyo yonyine ishobora gufata igitare mu buzima ikagiha ubuzima. Niyo yonyine ishobora gufata hari ubutayu ikadudubiza amasoko. Niyo yonyine. Burya hari uko. Niyo yonyine ufite uko ibigenza bikemera. Umuririmbyi niko aririmbye. Aravuga ngo rega niyo yonyine ifite uko ibigenza bikemera. Nibyo. Ravuga yamubwiye ati Ezekiyeli kugira ngo mwereke ko ndi Uwiteka nitwa ishobora byose nta n'ikinanira. Umwuka ni njye uwutegeka. Ibintu byose ni njye ubitegeka. Abwira Ezekiyeli ati none hanurira ikintu bita umuyaga. Uze ngira icyo nkubwira. Amina. Amina. Aravuga ati njyewe mbwirira umuyaga hanurira umuyaga ngira icyo nkutegeka. Mana ishimwe ko ifite byose mu biganza byayo. Hanyuma birangije ngo umuyaga urahuha, umaze guhuha ngo noneho ngo uhuhira kuri ya magufa, maze ngo buri gufa, amina, buri gufa rigasanga irindi, ikirenge kigasanga ikindi. Hanyuma umva ikintu cyantangaje, ni ukuvuga ngo yari imirambi yari amagufa atandukanye, bari abantu batandukanye, ariko buri kantu kasangaga kako ntabwo byibeshyaga. Amina, nakibeshyaga inzira. Ni ukuvuga ngo niba ari Mukaneza wapfuye akagenda agatagarana, amina, niba ari wapfuye akagenda agatagarana, ikirenge kikajya ukwacyo, urutoki rukajya ukwarwo, umutwe ukajya ukwawo. Umva yarabitegekaga bikibwiriza buri kintu kikajyaho kigwa. Amina, umva buri kintu ntabwo gufa kikajya kuru ryazaga ku mama ya Yesu. Mama we, turakubashye. Umva, ni ukuvuga ngo buri kintu cyarondereza kigenda kijyaho kigomba kujya, kuko data yategetse. Mana ishimwe, kuko data yategetse buri kintu. Intore igasanga iryaryo ntirijye kwa Siperansi ijya. Oya, intore igomba kujya kwa Vestina, kuko nyine ni uko byagenze. Amina rero, buri kintu kigenda nyine, buri kintu Imana ishimwe. Imana ibigenza uko nguko. Hanyuma ngo Ezekiyeli nawe arangije ahanura uko yagize gute, ahanura uko yategetswe, ibintu biribwiriza ngo bijya ku murongo. Imana ishimwe. Imana yacu yubahwe. Imana ishimwe kuko ariyo yonyine izi gushakisha ibyazimiye. Niyo yonyine izi gushakisha ibyatagaranye, ikazi imva igakurura ikongera ikegeranya. Imana ishimwe ko ariyo yonyine yakwegeranya. Umva, wowe uri gukurikira Hembura TV, ni Uwiteka wenyine, ni we wenyine ushobora kongera kukwegeranya. Ni we wenyine ushobora kugira ibyarundarunda iwawe byatagaranye. Ni we wenyine ushobora kongera kugarura ibyiringiro muri wowe. Ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo birashoboka ko naho igiti cyatemwe kigatemwe, ngo hari ibyiringiro yuko cyakongera kigashibuka, ngo cyanarangiza kikagira amababi meza y'ibitontome ngo kuruta n'aya mbere. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Imana yacu yubahwe. Umva, Uwiteka wenyine ntabwo ajya akangwa n'ibyakubayeho, ntakangwa n'uko wabayeho, ntakangwa n'ubupfubyi bwatumye ukomereka muri wowe, Imana ikanamuka muri wowe ukarwara kuyitotombera. Ibyo byose ntibiyikanze, ibyo byiringiro byatakaye. Niyo yonyine ishobora kongera kubirema muri wowe, ukongera kumva umunezero mu by'Imana, ukongera kumva Imana muri wowe, ukongera ugakurura iminsi ya kera ukavuga ngo iyo ndinze abandi bakagenda nasigara. Niko ijambo ry'Imana rimbwira muri Tito, iyo mvuga ngo icyatumye usigara ikereti nta kindi, ntabwo yagusigaje ngo ujye amakereti, ntabwo yagusigaje kugira ngo ujye ugenda muri parado gusa wumve birahagije, ntabwo yagusigaje ngo ube mu rw'amakaro wumve birageze iyo ujya, yagusigaje kugira ngo utunganye ibyo asigaye bidatunganye. Amina. Yagusigaje kugira ngo ugire umumaro mu gihe cyawe, ntabwo yagusigaje kugira ngo umere neza. Wibuke yuko hasigaye hari abakobwa beza ngo bagusohokana, wibuke neza yuko ngo hari abagore b'abandi beza, wibuke ibyo ngibyo, ntabwo yagusigaje kugira ngo ushayishe.
Ntabwo yagusigaje kugira ngo uvuge ngo reka profit iki gihe kugira nishimishe gusa. Yagusigaje yakurikiye Hembura TV we nuvugana nawe. Yagusigaje kugira ngo kugira ngo umenye ko yagusigaje kugira ugire umumaro mu gihe cyawe. Mana mujuru shimwe. Yagusigaje kugira ugire umumaro mu gihe cyawe. Ariko hari ijambo ry'Imana rikumbwira neza. Ibyiringiro byarabuze waratakaye waranamutse muri wowe ariko hari ibyiringiro yuko ngo naho igiti cyaba cyaratemwe gishobora gushibuka kikongera kikagira amababi meza y'ibitontome kuruta n'aya mbere. Imana yo mu ijuru tugire neza. Imana iri kuvugana nawe izi saha ukurikiye Hembura TV yaba mu Rwanda no hanze. Uwiteka ari kuvugana nawe ngo nta mpamvu yo gutakaza ibyiringiro, nta mpamvu yo gutakaza ibyiringiro. Mwikomezeho, mugarukeho, ibuka ineza yo kugira mu buzima bwawe, ibuka Imana yabanye nawe ikakurunda mu bupfubyi ikagukura kure ikagukura akomeye ikagukura iyo hose yarangiza ikakuzana. Ariko ubuze ibyiringiro niyo yonyine igihe ikirema ikagikomeza, niyo yonyine ishobora kukurundarunda ikakugarura, niyo yonyine ishobora kugarura ibyiringiro wabuze. Tumbira Yesu wenyine. Amina. Murimbyi yarembye avuga ngo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo, niwe gisubizo ibyo urimo byose bivemo. Tumbira Yesu. Hari ibyiringiro yuko nubwo wumva wataganye muri wowe, nubwo wumva Imana imeze nkaho itari hafi yawe, nubwo wumva umeze nk'uwatakaye, hari ibyiringiro yuko nubwo wumva umeze gutyo uyu munsi nuyemera, uyu munsi nuvuga iki kiganiro, niwumvira ijambo ry'Imana tuvuze uyu munsi Imana idushyize ku mutima, hari ibyiringiro yuko muri wowe uri bwongere ugahagarara ku maguru abiri nka ya mirambo, ukongera ukagenda, ukongera ukabaho, ukongera kumva Imana mu buzima bwawe, ukongera kumva Imana ikorana nawe, ukongera ukajya muri korari, ukongera ugasenga, ukongera ukajya mu rusengero ukamenya ko hari Imana yagusigarije umumaro. Mana mu ijuru iduha umugisha. Haleluya. Data wa twese abaha umugisha. Mwebwe mukurikiye Hembura TV yaba mu Rwanda no hanze, kandi Imana yo mu ijuru ibasange ibagirire neza. Ni ukuri hari ibyiringiro ko nubwo wumvaga byacitse, nubwo wumvaga nta byiringiro, hari ibyiringiro, hari ibyiringiro yuko wakongera ugahagarara, ukongera ukagenda ukumva Imana mu buzima bwawe. Data wa twese rero aguha umugisha wowe ukurikiye Hembura TV, kandi Imana yo mu ijuru ikugarutseho. Ni Imana yo mu ijuru ikugarutseho, ni Imana yo mu ijuru ikugarutseho. Ubyumve isaha ko ari Imana yo mu ijuru ikugarutseho, yemerewe gusa nayo irakora ibirenze ibyo wibwira. Turagushimye kuko uri umwami mwiza. Turagushimye kuko uri Imana yo kubahwa. Amasaha nk'aya tuguha icyubahiro. Uri Imana ijya yitegereza umuntu ukamureba ari mu isi. Uri Imana witegereza abantu bayo ukamenya ko ibiye nk'ibi ngibi abantu benshi bakakaye. Uri Imana yitegereza abantu ukamenya neza ko abantu batakaje ibyiringiro kubwo ibyo bahura nabyo. Mana data, dore abantu benshi barakakaye, abantu benshi babuze ibyiringiro, abantu benshi kubwo uburwayi barabuze ibyiringiro, abantu benshi kubwo ibibazo by'amafaranga babuze ibyiringiro, abantu benshi kubwo kuburaho kuba babuze ibyiringiro. Mana wowe ureba ukitegereza, nyemera nsengere bose bakuri iki kiganiro, nyemera buri wese wumvishije ijambo musengere. Mana buri wese ryakoze ku mutima ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Numusange, numugirire neza. Wari ubuze ibyiringiro n'ubimugarurire. Uwumvaga yihebye n'umwiteho, uwumvaga agahinda n'amaganya n'amarira menshi bitumye ajya kure, numugarure kubwo kumva data bujira ijambo. Ndakwinginze uwera wa Isiraheli, nyemerera ibitari biriho bireme, nyemera buri wese ukakwifuza, buri wese ukagukeneye, buri wese ukari kugusaba. Mana vuga izi sara bazamuye ibyifuzo bitandukanye ndabisengeye. Urakoze Yesu, urakoze kuri Imana yumvishije, kandi urakoze kubwo ibyo ukoze. Ni mu izina rya Yesu nsabye niringiye Mesiya. Urakoze. Amina.